Ni intambara y'ikofe ryavuzaga ubuhuha ku buryo benshi bemeza yuko ari rwo rugamba rw'igipfunsi rwabayeho mu mateka y'iteramakofe k'umubumbe. Ni urugamba rwahawe amazina menshi: le combat du siècle, l'encontre de tous les temps, the fight of the century. Ni urugamba rwahawe amazina menshi yose agaragaza yuko nta rundi rugamba rwabayeho cyangwa se uruzabaho rumeze nk'urunguru. Rwari rwo rwego rwa nyuma rwo gusakirana mu mateka yose y'umukino w'iteramakofe. Impapuro zamamaza uru rugamba zanyangijwe mu mujyi wari utuwe n'abarenga miliyoni 6, zari zanditseho izina ry'urugamba mu ndimi ebyiri: mu Gifaransa le combat de la jungle, mu Cyongereza the rumble of the jungle, urugamba rwo mu nzitane y'ishyamba. Abagabo babiri b'amateka mu iteramakofe bari basesekaye ku butaka bw'umurwa mukuru Kinshasa, aho bazayihwa bose bajyaga bavuga yuko Yesu yahateye igiti cya kakao. Muzumva imvugo igira iti Jésus a planté du cacao au Congo. Ngo ni nko kuvuga yuko ubu ngubu ari ubutaka butagatifu kandi bwejejwe bufite imigisha myinshi. Muri Zaire ya kera, Congo Kinshasa y'ubu. Ntibyarindire yuko agace ka munani mu dukino wa mwiteramakofe karangira. Mu masegonda make cyane y'aka gace, Muhammad Ali bitaga the challenger yasekuye urutambi rw'ikofe rumeze nk'ingasire mu maso ya George Foreman. Maze Foreman yisenura ku butaka, stade yose irahaguruka. Muhammad Ali amanikirwa amaboko nk'utsinze, akomerwa amashyi menshi muri stade y'uwiyitaga ingwe Mobutu Sese Seko Kukumbwendo wa Zabanga. Wari umukino washoyemo akayabo ku gishoro bwite cya Monsieur le Président. Politiki mu iteramakofe. Uyu mukino wari uhatse iki muri politike z'abazayihwa b'icyo gihe? Ikaze muri the rumble of the jungle. Kweta inkweto kwinjiza muri stade yitiriwe 25 Gicurasi ngo usubize inyuma gato ni mu 1974. Twese ahangaha nta wari uhari, ariko hamwe n'iki kiganiro ubu ngubu nkugize umwe mu 2060 byari byabukereye mu gufana abagabo. Winjire nk'umufana witonze utabyigana. Dutangire. Ikaze. Ubushakashatsi bugereranya yuko buri gitondo umugore akoresha iminota 17 yose ahitamo imyenda iza kujyana nuko asa naho agiye. Ku myaka 60 y'amavuko ku mugore haba harimo igihe cy'amezi hagati ya 4 na 6 yakoresheje ahitamo imyenda n'inkweto n'ibirungo by'ubwiza. Dore impamvu nuko abagore ari cyo gice cy'umuryango w'abantu gisobanukiwe neza yuko agaciro abantu baduha gatangira ku kuntu tugaragara muri rubanda. Uwambaye neza agaragara neza. The Preview Boutique iyi ni master w'ibi bintu: inkweto, amasakoshi, amasaha byose by'inkomoko y'Ubutaliyani na Dubai biri hano. Abagabo batanga impano n'uyizana bakakunyuzamo ijisho ntuzandenganye. Dore ngutungiye agatoki. Hamagara The Preview Boutique kuri 0788 93 23 Sura iduka ryabo mu nyubako ya Chic mu mujyi muri floor ya mbere, umuryango wa numero E053A. Basure no kuri Instagram bitwa The Preview Boutique. Kuri televiziyo wabaye umukino waciye agahigo ko kurebwa n'abantu benshi mu isi y'itumanaho ritari riteye imbere cyane muri icyo gihe, ariko ntiwabuze kurebwa na miliyaridi y'abatuye umubumbe imbere ya za televiziyo n'amashusho akeye cyane yaturukaga i Kinshasa agasakazwa ku byogajuru. Muri miliyaridi y'abarebye umukino, miliyoni 500 bari bishyuye kureba aya mashusho muri za sale mbera byombi z'ibirori n'imyidagaduro. Umukino muri rusange winjije miliyoni 520 z'amadolari ubaze nk'uyu munsi. Wari umukino w'agatangaza. Zaire, ijambo rya kera ry'ikinyafrika ariko ngo rishobora kuba rikomoka ku Portugais. Ni ijambo gakondo ry'abanyafrika yego, risobanura umugezi ukomokwaho n'indi migezi yose. Mu myaka y'1970 cyari igihugu gifite ubukungu buciriritse ariko munsi y'ubutaka hatitse. Cyari igihugu cyasimburanwagamo n'ubutegetsi kandi nta na rimwe bwashyizweho n'abaturage. Mu 1971 hari hariho Repubulika ya kabiri yari iyobowe na Mobutu, ariko mbere gato mu 1965 Mobutu yari yahiritse ubutegetsi bwa Joseph Kasavubu kudeta itaramenye amaraso menshi icyo gihe. Ni mu gihe cya authenticité nationale ubwo Mobutu yavugaga yuko ashaka kurandura burundu imizi y'abakoloni muri Zaire, kugeza ubwo bagombaga kwambara imyenda yakorewe muri Afrika yiganjemo ibitenge n'amaribaya.
n'ubu ni umuco w'abanyekongo. Muri iki gihe kandi Mobutu ntabwo yari yoroheye abagaragazaga yuko bavuga rumwe n'ibitekerezo by'abanationaliste bya Emery Patrice Lumumba wari warapfuye, ariko uwabigaragazaga wese nk'ako kanya yabaga ashaka kugarura amatwara ya Lumumba yarabiziraga. Abaturage ntabwo babanje kumwimvamo neza mu myaka ye ya mbere y'1970. Imbaraga n'ibitekerezo bya Lumumba byari bikiri mu mitwe ya benshi mu bazayihwa kugeza mu myaka y'1970. Mobutu yakoze impinduka nyinshi akimara gufata ubutegetsi, kuko nka nyuma y'imyaka 2 gusa ahiritse ubutegetsi nyine yahise ahindura ifaranga ryakoreshwaga mu gihugu, naho mu 1971 amaze imyaka 5 ku butegetsi ahita anahindura izina ry'igihugu burundu aryita Zaire aho kuba Kongo, n'umurwa mukuru wari Leopoldville nk'izina ry'umwami w'Ububirigi ararihindura riba Kinshasa y'ubu. Byanatumye buri tariki 27 Ukwakira buri mwaka Mobutu awugira umunsi yagize uwa 3Z, Z cyangwa se za eshatu zavugaga Zaire pays, Zaire fleuve et Zaire monnaie. Zaire nk'igihugu, Zaire nk'umugezi n'ifaranga rya Zaire. Mu mpinduka nyinshi yakoze kandi mu gihe gitoya harimo nawe ubwe kwikoraho impinduka. Yiyambuye izina rya Joseph Désiré yari yarabatijwe n'abazungu, asigarana izina rya Mobutu, maze yongeraho andi mazina 5 gakondo yiyita Mobutu Sese Seko Kuku Mbwendo wa Zabanga. Byinshi mu bintu byarangaga Kongo ya kera byarahindutse cyane, ibijyanye n'amazina y'imijyi, amazina y'ibikorwa remezo n'ibindi byinshi mu butegetsi birahinduka. Bimwe muri ibyo byongeye kongera guhindura amazina nanone nyuma y'imyaka 32 ubwo Mobutu yaramaze kuva ku butegetsi mu 1997 abuhiritsweho na Laurent Désiré Kabila. Kubera impinduka nyinshi mu gihugu kandi abaturage benshi bataramwumvaga neza, ubukungu bwa Kongo kandi bushingiye ku buhinzi n'ubworozi, mu gihe bizwi neza yuko munsi y'ubutaka bwa Kongo harimo ubukungu bwahaza isi yose. Abaturage binubiye cyane ubutegetsi bwa Mobutu, nawe agakora ibishoboka byose agashaka uko yatera intebe mu mitima y'abazayihwa benshi wagiremo igikundiro. Aha rero niho hari izingiro ryo gushaka byinshi mu bituma abazayihwa bahugira mu mikino n'imyidagaduro kugira ngo baruhure mu mutwe, bashyira hasi ibitekerezo bya politiki. Abajyanama ba Mobutu bari mu Munyamerika witwa Fred Weyman yamugiriye inama yo gutangira kurangaza rubanda rwinshi rw'igihugu kugira ngo ntibashyire ubwenge bwinshi kuri politiki n'ubutegetsi. Muri iyi gahunda Mobutu yateje imbere cyane umuziki wa Zaire, uragenda uramamara ku isi yose, abazayihwa baceza rumba biratinda. Abatarashoboye iby'imiziki bagiye mu mupira w'amaguru. Isinzi ry'abahungu b'abazayihwa bafite impano zitangaje barigaragaza mu gace ka Afrika y'Uburasirazuba niyo hagati, abandi ndetse bajya ni Burayi. Abatarashoboye kujya muri ibi ngibi nabwo birunduriye mu madini kugeza ubwo muri Zaire mu 1980 cyari kimwe mu bihugu byo muri Afrika bifite amadini y'uruvunganzoka n'inyubako n'isengero zigibwamo na benshi. Abaturage bagomba kurangara byanze bikunze. Tugaruka noneho kuri iyi gahunda yo gukundisha abantu imikino bihereye ku iteramakofe. Nakubwiye yuko ari umukino wiganjemo politike cyane. Donald King wahoze ari umuteramakofe nyuma akaza kubishoramo imari, yegereye Jerry Masusi amusaba yuko yamuha itsinda rye ry'umuziki ryaririmbaga salsa kugira ngo rijye rimukorera ibitaramo byinjiza amafaranga kuri za Stade mbere yuko imikino y'iteramakofe itangira. Aba bombi bahise banategura umukino wa mbere wagomba guhuza Muhammad Ali wari kirangire muri iyo myaka na George Foreman, abasinyisha amasezerano atandukanye yo kujya besurana hirya no hino akinjiza amafaranga. Nibura yifuzaga yuko ku munsi wa mbere w'imikino yateguye ashobora kwinjiza miliyoni 5 z'amadolari y'abanyamerika, ariko bicaye neza baza gusanga ahubwo aya mafaranga bifuza muri aba bombi yaboneka mu mukino umwe gusa, igihe birangirire byombi byaba bisakiranye. Byasabaga amamiliyoni menshi y'amadolari kugira ngo umukino utegurwe, kandi n'amafaranga Don King atari yicaranye. Niko gutangira gushakisha abaterankunga hirya no hino ku isi. Wa munyamerika witwa Fred Weyman wari umujyanama wa Mobutu, iyi nkuru yamuguye mu matwi maze yongorera shebuja ati bijyanye na ya gahunda twihaye yo gutangira kurangaza abaturage tukabaha imyidagaduro ihagije, umurwano nk'uyu nguyu wa Muhammad Ali na George Foreman wazamura cyane ubutegetsi bwawe ukabikirangirire. Izina rya Mobutu n'irya Zaire bikarushaho kwamamara cyane mu nguni zose enye z'isi.
wari umushinga wo kwamamara ku mubumbe wose. Mobutu iyi nama yisamiye hejuru ahita amubwira yuko ikibazo nk'iki ngiki akigize icye bwite. Mobutu Sese Seko yahamagaye umunywanyi we Colonel Muammar Gaddafi kuri telefone amusaba kumushyigikira kugira ngo ategure urugamba rugiye kuba mpuzamahanga. Gaddafi washyigikiraga Mobutu cyane yamusubije yuko azishyura amafaranga yose abo bateramakofe bazasaba nk'ikiguzi kandi ko azanishyura ibindi byangombwa bazakenera nk'indege zihariye bazagendamo hamwe n'amakipe yabo bagendana, ibyumba bya hoteli by'akataraboneka muri Kinshasa, uduhimbaza musi tw'abatoza n'abamaseri. Urebye Gaddafi nta na kimwe atari yakoze kuri uyu mukino. Mobutu nawe yagombaga gukora ibishoboka byose akishyura abantu b'imbere mu gihugu barimo abakora kandi kazi ko gutegura uyu mukino. Ni isoko ryari rinini cyane ryanyujijwe mu kigo cy'Abongereza cyatunganyaga filime icyo gihe cyitwaga Hamdel Film Corporation, ari nacyo cyari gifite isoko ryo gutunganya amashusho y'uyu mukino no kuyohereza ku byogajuru amashusho n'agakwirakwizwa kuri za televiziyo ku isi yose. 1971 niwo mwaka wemeranyijwe n'abateguraga uyu mukino yuko wabera muri Zaire. Muhammad Ali yaramaze imyaka 7 abonye iri zina nako aryihinduriye nyuma yo kwiyemeza kujya muri Nation of Islam kuko ubundi yavutse yitwa Cassius Melchius Clay Jr. Izina yiswe kuva avutse igihe yavukiraga muri Louisville, Kentucky muri Amerika, ariko iri zina aza kurireka burundu avuga yuko ari ubwoko bw'amazina y'abazungu babirasi badakunda na gatoya abirabura nkawe. Agize amahirwe yumva neza inyigisho zakwirakwizwaga na Alija Muhammad wari umu-Islamu wari mu mugambi wo gushinga leta y'abirabura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Alija Muhammad na Nation of Islam. Iki gitekerezo cyo gushinga leta y'abirabura ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Muhammad Ali yaracyakiriye ndetse acyakira neza, ngo yaragikunze cyane, yemera kubatizwa ako kanya akareka amazina yose y'abazungu yitwa Muhammad Ali. Ni n'amazina atitiyemo ubwe yahitiwemo na Alija Muhammad. Ibi ngibi byamushwanishije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umuntu wari warabaye ikirangirire. Biza guhumira ku mirari ubwo bamusabaga kujya mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko ajye guhangana n'ubutegetsi bwa Vietnam mu ntambara y'ubutita. Arabarahira ababwira yuko rwose imyemerere itamwemerera kujya kwica inzirakarengane zishaka ubwigenge, anagira inama Amerika ahubwo yo kutajya mu urwo rugamba rwo muri Vietnam. Leta ya Amerika yahise imuhanisha imyaka 3 n'igice adakora imikino y'iteramakofe yaba imbere mu gihugu cyangwa mpuzamahanga. Muri iki gihe rero yari yarahagaritswe hagati y'1967 n'1970, ntabwo yari yemerewe nyine gutera amakofe. Iki gihe nibwo George Foreman wari umuvubuka yari mazamuka, ndetse Amerika yamuhaye ibikenewe byose kugira ngo azamamare kurushana Muhammad Ali. Binamworohera cyane gutwara umudari wa zahabu mu mikino ya Olympique yo mu 1968. Ari nabwo George Foreman yamamaraga ku isi yose, abantu batangira kuririmba George Foreman. Ubwo Muhammad Ali yaravuye mu bihano, yatungukiye kuturushanwa tubiri twarimo abatera amakofi y'ibiro biremereye nkuko nawe yarari abo bita aba heavyweight. Abanza gusekura Jelly Curry w'umunya-Ireland, mu minsi mike asekura Oscar Natalio Ringo. Isi yose iriyamira iti burya ntare yarisinziriye ariko ntaho yagiye. Muhammad Ali yaragarutse. Iki gihe ariko George Foreman nawe yarimo asekura abandi ku rundi ruhande, ku buryo ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibura hari amazina abiri akomeye kurusha andi yose mu iteramakofe ku mubumbe. Abangabo babiri ngo bendaga kunganya ubushobozi bwo gutera igipfunsi kiremereye gishobora no guhitana umuntu. Uretse kuba George Foreman yarashyigikiwe cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera ko bifuzaga yuko ngo bazimya Ali, ubundi rwose tekinike zo muri ring ngo nta hantu na hato bari bahuriye. Nk'urugero, mu masegonda 10 gusa George Foreman yari afite ubushobozi bwo kurekura amakofe 18, nyamara mu masegonda 10 yonyine The Challenger Muhammad Ali we yashoboraga kurekura amakofe 21, ikinyuranyo cy'amakofe 3 mu masegonda 10. Ni umuvuduko wihuta. Benshi bavuga yuko ikofi rya Ali ryari nk'umurabyo, yari gusekura gutaribonye. Abo yagiye agoreka ingogo bose iyo babazwaga bavugaga yuko ngo Muhammad Ali yabanzaga kumera nk'uri kugukinisha muri ring, bimeze nko kwishimisha, ngo akabanza kukureka kugira ngo ashimishe abantu bitabiriye umukino, azenguruka ring gake gakeya, ubundi abatamwizeye ngo bakavuga bati Ali aricwa uyu munsi. Nyamara ngo yatinzwaga no kubona umukino ugeze hagati, yamaze kubona ubushobozi bwose bwo bahanganye, ngo arekuraga urutambi rw'amakofi yiruka cyane adasanzwe,
amaraso y'ubahanganye agapfunuka mu kanwa no mu mazuru, agatungereza hanze ya ring, akazengera akikubita hasi. Abashinzwe gutwara inkomere bakaza kuyora umuntu watakaje ubwenge, nuko Mohamed yari ateye. Ubuhanga n'izi mbaraga byendaga guhuzwa n'ibya George Foreman nibyo byari bigiye kwerekanirwa ku butaka bw'abazayihwa ku butumire bw'ikirangirire muri politike Mobutu Sese Seko. Habura ukwezi kumwe kugira ngo umukino utangire, buri wese Mohamed na George Foreman bari bamaze kwishyurwa miliyoni 5 z'amadolari kuri buri muntu. Yari menshi icyo gihe. Bombi batangiye kwamaza uyu mukino kuri televiziyo mpuzamahanga. Kumwe ababoxeri bavuga amagambo yumvikanamo kwitaka no kugaragaza igitinyiro, harimo no gusenya urundi ruhande. Foreman yigeze kubwira Fox News ati, "Jewe ubu ndi mu bihe byanjye byiza kurusha ibindi bihe byose byabayeho. Ali ntabwo azampagarara imbere. Icyo nakora mubonye ni ukumushwanyaguza kingera iruhande abantu bakamubura." Ati, "Uyu nzamuheza umwuka bitaragera no ku gace ka gatatu k'umukino." Uwanzu we yavugaga ataramuzi neza, ariko yaramuzi, ahubwo byari kwa kwitaka kw'abatera amakofe. Cyakora yemeraga yuko Mohamed Ali ari umuntu ukinitera amakofi ku buryo bushimisha imbaga nyamwinshi. Mbese ngo gatera ikofi ariko ameze nk'umuhanzi uri muri concert imbere y'abafana benshi, kuko ngo uburyo yakwepagamo amakofi, uburyo yarekuraga urutambi rw'igipfunsi, ngo ntabwo byari ibintu byo kurwana gusa, ngo byari uburyo bwari bwihariye Mohamed Ali yari yihariye wenyine bwo gushimisha ibihumbi by'abamurebaga muri Stade, ndetse benshi bamwitaga the entertainer. Bombi bageze muri Zaire hakiri kare, maze batangira no kuhitoreza, kumenyera ikirere cyaho no kumenyana n'abafana mu biganiro bitandukanye kuri za radio na televiziyo y'igihugu. Umujyi wa Kinshasa kuva hagati kugera mu nkengero wujujemo insakazamajwi zanyuragamo mu gitondo na nimugoroba, zivuga yuko ibirangirire bibiri byonyine ku isi mwitera amakofi bizakinira kuri ubu butaka. Impapuro zamamaza uru rugamba zakwirakwijwe hose mu mujyi, ku mihanda, yemwe no mu biro by'abakozi ba leta. Izi mpapuro zajyanywemo. Isi yose yatungiwe agatoki yuko ahantu hasigaye honyine ho guhanga amaso mu bijyanye n'itera amakofi ari muri Zaire. Umukino wagomba kuba ku itariki 25 z'ukwezi kwa 9, ariko iminsi mikeya ibura kugira ngo umukino utangire. Mu buryo bw'impanuka, ijisho ry'iburyo rya George Foreman rirakomereka, bisaba yuko bategereza ukundi kwezi n'iminsi 5 ngo abanza akire neza. Abantu bamenyeshejwe hakiri kare ku mukino utakibaye. Umukino wimuriwe ku itariki 30 y'ukwezi kwa 10 mu 1971. Aho ngaho nta gisibya. Umunsi uru rugamba rwabereye, George Foreman yari afite imyaka 25. Yari afite imyaka 25, naho Mohamed Ali afite 32. Imyaka y'ubusiribobo kuri Ali yari mimusiga. George Foreman wari mabyiruka. Byateye ubwoba abantu benshi, wenda batekereza yuko ikinyuranyo cy'imyaka gishobora gutuma ubusore bwa George Foreman wari ukiri muto busekura uyu mugabo wari musa n'uwinjira mu bukwerere. Mu kubareba inyuma, George Foreman yari umusore ufatika w'ibigango byinshi n'uburebure kandi ushinguye koko. Yego, na Mohamed Ali ntabwo yari umuntu uciriritse ko yari afite 191, ariko George Foreman bamurushaga ubusore. Ubu busore bwa Foreman bwamufashije gutsinda benshi, ndetse nawe azwiho gukora ibyitwa knockout, cya gipfunsi bagusekura ugahita utubwenge mu mukino utararangira, ikofi rikagusindisha ntongere kweguka. Naho ari utarubyibushye cyane, ngo yari mwiza muri tekinike zo muri ring kandi akagira ikofi ryihuse. Abazayihwa bitegura kureba uyu mukino mu minsi 3 yari yabanje. Amatsinda y'abahanzi mpuzamahanga yivanze n'abanyekongo bahuriye muri Kongo, bacuranga umuziki w'umusaturano. Kinshasa irahungabana muri festival yiswe Zaire 1974. Abazayihwa bamaze iminsi 3 babyina bishimye kuri facture ya Mobutu, banitegura ariko kuzareba umukino w'ikirangirire wari ugiye kwitwa uw'ibihe byose. Ni muri Stade yitiriwe itariki 25 Gicurasi, ubu yitwa Stade Tata Raphael mu murwa mukuru Kinshasa. Mbere y'amasaha 2, abantu barenga 60,000 bari bamaze kwicara neza barimo baririmba. Muri Stade yose amabendera ya Zaire yari yivanze n'aya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Induru yari nyinshi ku ruhande rwa George Foreman, cyo kimwe no ku ruhande rw'abafana Mohamed Ali. Umurwano watangiranye imbaraga nyinshi. George Foreman yatimbuye Ali igipfunsi cya mbere, ariko bidakabije. Abari aho ngaho babona yuko bishobora kuza gukara ku ruhande rwa Ali.
Ali nawe yatangiye kwatakana imbaraga. Foreman abonye ko atari bwikura imbere ya Ali, ahitamo gutangira kumucenga kenshi no kutamuha umwanya wo kumusekura. Atangira kwitaza ibipfunsi, ubwo we areka noneho kwataka. Ali washaka kurekura ibipfunsi byinshi kuri Foreman nawe abivanamo, yabonye yuko ari umutwe Foreman yamukinnye ngo aze kuza kunanirwa, maze aze kumuhindukirana amutimbagura mu duce twanyuma tw'umukino. Maze Ali nawe ahindura tekinike, areka kongera kurekura amakofi menshi icyarimwe. Foreman abonye yuko Ali agabanyije umurego w'amakofi, ngo nawe yahisemo kongera kumwataka noneho. Ali noneho atangira kuba ari utangira gukwepa akajya mucunga, akamusekura igipfunsi kimwe akongera kitarutsa. Bagiye kwinjira mu gace ka 8, Mohamed Ali ari gusa naho akubiswa amakofi menshi yafashe ku mubiri, ariko nanone afite amanota menshi yo kurekura ibipfunsi byinshi bijya kuba bahanganye. Aka gace kagitangira ntabwo kugeza ubwo wari kumenya uri butahukana insinzi hagati y'aba bagabo bombi, ariko mu masegonda make cyane y'agace ka 8 Foreman yatangiye kugaragaza yuko ingufu yatangiranye zatangiye kugabanuka, maze Ali aramusingira amukubita ikofi y'ikiganza cy'iburyo. Foreman akora ikosa ryo kudigadiga. Ali abonye yuko bari bahanganye adigadize, arongera amusubizamo indi kofi ya kabiri, amusubizamo iya gatatu, amusubizamo indi kofi, ageze ku ya gatanu arekurira mu isuri kofi imeze nk'inyundo, ituma Foreman yitura hasi amera nk'utaye ubwenge. Igice kinini cya stade cyafanaga Mohamed Ali cyarahagurutse, kizamura amabendera ay'Abanyamerika n'ay'aba Zaire avanze, maze amanikirwa amaboko ko yegukanye insinzi y'uwo munsi. Abanyakinshasa bararabavuza amahoni mu mihanda bayizenguruka, baririmba insinzi ya The Challenger cyangwa se The Greatest Mohamed Ali. Nubwo umukino wari igitangaza bwose ukanahabwa amazina menshi nk'umukino w'ibihe byose, The Rumble of the Jungle ni umukino wari ufite inyungu za politike kurusha ahubwo iza siporo, kandi watanze umusaruro mwinshi kuruta n'uwari witezwe. Izina rya Zaire ubwaryo ryari rimaze igihe gito yaribayeho, yahise ryamamara ku isi yose, rihanagura burundu icyahoze ari Congo. Mobutu yishimira yuko impande enye zose z'isi ubungubu noneho zimenye Zaire nshya n'izina rishya, Mobutu Sese Seko Kukumbwedo wa Zabanga. Isi yose kandi ihita imenya yuko Congo koko ari igihugu kibumbatiye umutungo hafi w'isi yose munsi y'ubutaka bwayo. Umukino ubwawo wabariwe yuko winjije miliyoni 100 z'amadolari y'icyo gihe y'Amerika, yahuzwa na miliyoni 520 z'amadolari uyu munsi. Amerika ubwayo nk'igihugu yari hagaririwe n'abantu barenga 400 bari bicaye muri stade imbere birebera imbona nkubone uyu mukino uko ugenda. Bwari ubundi buryo bwo kwamamaza no kureshya abashoramari. Abarenga miliyari y'abari batuye umubumbe icyo gihe barebye umukino kuri za televiziyo zabo. Ni kimwe cya kane cy'abaturage bose isi yari ifite. Abangaba barimo barenga miliyoni 500 bishyuriye muri za sale z'imikino mbera byombi kureba uyu mukino. Kwinjira muri uyu mukino wagomba kuba ufite itike ya makeya y'amadolari 20 y'icyo gihe. Wavuga yuko ari amatike bita ayahasigaye hose kuri uyu munsi ni nk'amadolari 100. Miliyoni 30 z'amadolari yatanzwe kuri televiziyo hirya no hino ku isi kugira ngo uyu mukino wamamazwe, bavuga ibyiza bya Zaire, ubuhangange bwa Mobutu. Noneho bati ariko hari n'umukino w'iteramakofi. Wari umukino wari wateguriyemo politike ku buryo buhambaye. Abaturage ba Zaire bajyaga bumva cyangwa bakareba ibi bihangange kuri za televiziyo, bishimiye kubona ibihangange bikandagiye ku butaka bwabo bikanahakorera umukino. Iri ni turufu ryazamuye cyane igikundiro cya Mobutu Sese Seko Kukumbwedo wa Zabanga muri Zaire. Atari muri Zaire gusa ariko ahubwo no ku mubumbe wose. Itangazamakuru mpuzamahanga ryari ryakoraniye muri Zaire rije kureba uyu mukino, ryerekwa n'ibindi byiza bitatse Zaire. Uyu ni nawo wabaye umukino w'ibihe byose kuri Mohamed Ali. Mu buzima bwe bwose akaba n'umwe mu mikino wateguwe igihe kinini cyane. Waje no guhabwa izina ry'umukino w'ikinyejana, Fight of the Century. Ndetse akaba n'abavuga yuko ahubwo ari wo mukino wa mbere ukomeye wabayeho mu mateka y'iteramakofi ku isi. Nubwo aba bombi bahanganaga gutya ariko George Foreman na Mohamed Ali nyuma yo kurwanira muri Zaire baje kuba inshuti magara, ku buryo Foreman yemeraga yuko mu bantu bateye igipfunsi ku isi nta uzasingira ubuhangange bw'ikirangirire Mohamed Ali. Yavuze yuko umuntu wese wajyaga guhangana na Mohamed Ali yabaga ari mu byago bikomeye cyane, kuko gucunga umuvuduko w'ikofi rye ngo byari ibintu bihambaye. Yarongera aragira ati ikosa umuntu wari wese yakora igihe yajyaga guhangana na Mohamed Ali kandi akazaryicuza ubuzima bwe bwose, no kurangara nibura isegonda ritoya cyangwa se kugerageza gupinga intambwe yose y'ikirenge cye agusatira. Naho Zaire kugeza n'ubu ngubu yaje kwitwa Congo,
iki nicyo gikorwa gikomeye cyane cyabereye ku butaka bwayo mu mateka y'imikino n'imyidagaduro yose, ku buryo na Mobutu ubwe ibi yabigendeye imyaka irenga 25 ko nibura ibihangange bibiri ku isi byesuraniye ku butaka bwe. Ndabashimiye cyane kuba mwabanye nanjye, mugira ibihe byiza, Imana ibarinde.